Wenda kuba ndi bavuga ngo basarishijwe n'izuba mana mu basarishijwe n'iki kubera iki kubera ku izuba wenda baba bayenda kuryegera nawe hari icano mu birenge byimba ku buryo bigende ucende utukombera utukombera pako ubwo nkubuka bwatogoza ariko ntukitangurana none se urumva ngewe ngenda nari no buye nta ntacyo ngiye kurimaza ese kutari umwubatsi kandi ukabutoje ubundi ariko se abana bakoroga barakaburya Hari gahunda, rumva. Ye yikaritse abantu baho bose mfitanye n'ibibazo ntiwababara. Rumva. Ubuse kukuvugishije ukuri. Wowe ntago urimo mfitanye nabi bibazo. None se bibazo nge muri ibuye ryo kurya. Oya nge ndo. Ubona uko ringana? Nturibona? Ndaribona. Ubwo duhura. Umujinya mfite. Igihe maze ibibazo maze iminsi nikoreye. Ndahita mbatizwa irindi zina nitwe ndaruhutse. Ndaruhutse? Mbiruhuka ibibazo maranye iminsi kuko uwo duhura umujinya afite ndawumwitura. Nese urari umwitura, urarimo ngo arijyane, urarimo ngo bigende gutara rihekenya biragenda bite? Sikwagira ngo ni umugati urimo kubungana? Ariko uzi ko utazi ubwenge. Iri ngiri rikora akazi. Urabona ukuntu rimeze. Ntabwo ngiye ngiye kubaka, nta nzu ndimo kubaka. Urumva? Ngo ni iruka. Ntabwo nzisha wowe niyo mpamvu uba wivugishwa gutya. Ndakubaza telefone yanjye iri. Reka mbanze rero n'umubyira w'umukobwa we. Mbe gusubiriremo ubyumve kandi ubisaving. Urumva? Windisha umutwe. Reka mbikubwire mbigusubiremo ubisaving. Telefone yawe nayihaye. Saving se ngende mu rekadi. Oke, telefone yawe none nayihaye umugabo wawe. Umugabo wanyu se uhuye? Na kindaya yawe. Kararoga nyihe ndaya se. Romanshana ni ukwita indaya da. No se atari indaya, ni ikiraya cyawe. Kikugurira amabyere nyine kikagusambanya. Wigeze ufata rekodi cyangwa uri gufata amajwi ari kunsambanya? Itonde. Uba ari uzagenda ubaze telefone yawe. Telefone yanjye. Uzagenda nyine uyibaze Romanshana. Nase singumbwiye aho nayo nayihaye. Njye nararebye nsanga nabandi gukora ubusa. Kuba mfata kari aga telefone katanagura n'ibihumbi 10 ngo ndakatwara. Mpita nkahereza Romanshana. Ako ufite kari yewe nyereka ko ibihumbi 20 byibuze. Tuza nyine njye si yanjye ntago na. Yes, nari ndika tubyihorere. Reka tubyihorere ariko ngiye cyonzo cyo telefone yawe uzayiba zero mashana ahubwo irindi kosta wakoze nashyize mu mutwe wanjye ukorwa n'inyabutongo akubundi tuza nyine irindi kosta wakoze ahubwo maze iminsi mfitanye n'abantu ibibazo cyo ndabyumva ngo komeza kurusubira mu gihe nimba rero mfitanye nabi ibibazo uyu munsi niwe wukurikimura uri bakubita se aka nkubwo kanyobera wongera umashana we Nari guhekenyesha byibura nk'amasaha 80 ukariye kenya wamara kuri nyunguta byose ubirangije ubundi nkaguhagurutse ukagenda kurumva atari ubugo ryahubwo none ubu ntabwo ureba uko ringana ikisi reba uko ringana nose kuvuze ngo nange ni ukuvuga ngo impamvu nkweretse ukuntu urireshye mufitanye ibibazo nawe urimo ubwo uhita wibwira ko nyine kabaye hariho agapasu bo warabibwiye ko ari agahungu Akaye gahungu. Ka gahungu ngo ni musaza wawe. Urafutanukira musaza wanjye. Tuza. Ko na gahungu. Tuza. Usko yakujwe ibururiya? Ajaye akubundi waranyibaje. Igize kirara wigize igisamba muri karitsiye. Ura nacyo yasa nkoraho. Ahubwo kuba arakoze rira kosa rindi. Iriye kosa n'umuntu. Naryo namakosa. Nunga intoki. Cyamwese nzabafatanye. Ere. Telefone yawe ugende ibaze rumashana ntuzongere no guhingutsa ubu uri kugenda unsebya. Uye unsebya. Numvishe nakandi gakobwa gakaza kava ngo nakwibye telefone. Kandi byose niwe wabimubwira. Ntuzongere kujya ugenda unsebya ngewe ujye undeka. Umva rero ndogo. Tugendane neza. Ndashaka telefone yanjye. Singumbyo nayihaye ariko. Singumbyo umuntu yifite. Si umugabo wawe si uzagenda uyu mwaka. Ariko ubundi ujye uba muzima.
Eh naribi nyene ngubwo urankubise rurishimye se. Wareka nahanda kubitase. Mugabo wawe. Mugabo wawe umugabo wanje se byanditse ko ari umugabo wanje. Nonse se si wo gusambanya. Reka ngumusada. Kandi ukunganira mu bintu byose bishoboka. Sibyo? Urabona ufite ibivumvuri byishimo mu mutwe. Ubwonko bwawe. Byishye cyane none harimo nibitwite, harimo ibihaka, harimo no burimo kugenda bw'inyagambura kugira ngo bitukombere. None umusada ngiye kuguha. Sibyo? Ngiye kugupfuna byibura utemo nka bitandatu cyangwa 10 sibyo nuko ubwo nkubwiye buri bugire gute buri butuze sibyo hasa urampfuna akawa ntikagufashe ahigeraho akawa ntago kagufashe neza reka ngende buri muntu agapasuke undi agapasuke uwo mpura nawe mukubita kagenewe yezumfata ari kunsambanya se kubundi wandetse nge rumasha mureka se nkuri urabona nkuriho asundi ubundi reka mbabone nkawe yubona umugabo wawe unyana mu ishyamba ubundi wabuze abasore beza nkanje hano muri kano gace abasore beza nkawe yes imanga uje nkawe se ungura abona rinde wakwemera tuzi ngo no kugenda we yamaza nguri nguriza manager harya komisiyoneri ngo wibivune uwiri ubiciririze Uza tu akose tebizo. Nya nya nya. Ayako rero buriya. Telefone yanjye nkuhaye iki? Iki cyumweru cyo. Wibunguruto kigende ubuyake rumashana. Reka ni. Iki cyumweru cyo nyine. Urama telefone yanjye? Kangende nyine. Urama telefone yanjye? Nose singumbye umuntu uyifite. Urama telefone yanjye? Mubwiye ariko njye umuntu ufite telefone yawe. Ndamukubwiye ne rumashana cyangwa uze tujyane ayigo. Ese ubundi urajya ukava he? Ako ndashinzwe. Ane ndakwereka. Ako ni nka korohere. Nyorohere iki? Singa korohere ngo wigire itaje. Kuba umfashe gutya rero, ongera umfata ari kubyumva. Ese ubundi uvuye ufite ikintu? Ubundi ngiye kuba njyewe. Akundi. Kandi buriya njyewe. Mugiye bigambo wawe yahuza. Nonese ubundi ikibazo ufite n'iki? Ikibazo mfite? Ikibazo se ntagera ni iki uri mu korwa mu ndani nyabutongo inkwano baciye burita ko uri barire inkwano ese ubone ngiye gucira inkwano cyangwa nababyeyi bane none se burita kurari barire inka amafaranga kwanza uri kuribona cyane naho uri kuribona uri kuryumva unatete meza iruta ka kabenzo ka gukubisa amaso pisi nakunze ndebo murari Nkubise amaso hano amasarabona. Nza, kwese tujye home uranyumva. Ubwo nako ngo bakwishije. Ndakwitsa. Nu e nimic. Nu e nimic. Nu e nimic. Shandagiye ndo ni ko wagiye kinyabupfa Nose nimba nkwize sha kandi uri papa nyina ari kibazo Ubaye kize Umva ngire Ubaye kize Oye ibintu warayo nkoreye Nabaye kize nabaye kize bura wa Ubuse bya byo byo kwigira Wakandagira guze ukora accelerator y'imodoka Reka nkubwire rero Iri ni itangiriro Nutarekera amaco yawe Ubu hehe sugenda hehe taho ubonye hose. Nse nge nakubwira wasanze ndimo guheta. Icyango rasha ko nongera. Wajure ko kwivanga mu bintu. Tore. Tore se tore. Nubwo se kuri mu gukoma iyi singufuri ntago bona ko afunze. Bose tuvuge ko tarebaga. Kubera iki urimo gukoma ngahantu afunze. Ngira. Kubera iki? Ntiwabonaga ko afunze se tuvuge yo kutabonaga ko afunze nse kuki afunze agasiga ijerekani angahe urumva atari hafi ahubwo
Ngiye kubwira akajuga abare ikibwo eshuro eshanu akimara kubara eshuro eshanu agere kuri gatanu wamaze gukora samusukara ari tujye kubabara ndawutangira 1 2 3 4 5 6 abirangije asati sa atiyigukora mu mwana ya la patron de la capitale ndogo official ya kola subscribe kuri Hope TV mashana ya garutse Comentem-o e-mail, curitirane. Chia! Romacha na Ewan. Ni so. Uwiteka mana ndakwinginze uyu mwana muvuri imvune ubu gutsikira ndakwirukanye Mizina rya Yesu Kristo ndakwamaganye ku gutsikira Paste Lance menia se give pedia landolo uta keska saragaratara zaragarazara faras Nukuri mwami Yesu uyu mugara gukazi wawe ndakubwiye ngo umugendere umwiteho ukizi imurushya kwitushwanya buzime na kururimbo eh utera imigero utarutse haleluya nakuze wafashe yafashe kusubira kwa kamba yuko kwenda kinapunda kwa kusuba shaka jure bari ko nenge ndebe ko nibyo ndiko byabize kubera ko ari kusuba wa muzimba Musi ndiye biki? Uretumera neza ndabizi. Uretumera neza ngo. Eh, mire diapo. Wili. Eh. Neza ngo. Neza. None se kuva ryari usigaye uza kwa pasteli nkuko wiboneye. Ese pasteli su ko zimara. Ai un șapici, ani timp, mă rog. Ai cum de capul.